ako nagira ngo uyu mwanya nanjye muntege amatwi nzi ko ku munsi w'ubukwe ahubwo nuko byagabanutse abantu batari benshi cyane hari igihe umuntu abwira umugeni n'umukwe batumva akaba nubwo batubwira yageze ngo batukigendera mutege amatwi kuko aya ni amagambo y'imana kandi n'impuguro z'abakuru yavuze ni urugo n'umushinga w'imana izo mpamvu imana ikwiye kugiramo umwanya wa mbere bwa mbere mugomba gusenga kuruta uko mwasengeraga abafiyanse noneho mugiye gusengera urugo gufata igihe cyo kwegera imana kuruta igihe cyose mwabereyeho gusoma ijambo ry'imana no kuryumvira ni ikintu gikuru cyane gusoma ijambo ry'imana no kuryumvira kwiyemeza kubahisha imana ibyo mwunguka byose ndetse n'igihe cyanyu igihe cyanyu kinini muracyari batoya ugomba kugikoresha kugira ngo nk'uko gusenga nk'uko gusoma ijambo ry'imana mubona umwanya wo kubikora mudasinzira kuko nimugera mu gihe ngezemo twebwe tuba tugeze mu gihe udafata umwanya munini kuko ibitotsi biba byaratangiye kuza ushobora no kwicara mu ntebe ugasinzira bakagukangura mu ngwino urye utazi igihe wasinziriye mugire ibara mfate igihe cyo gusenga imana mwiyegereze imana kuruta ikindi cyose kandi imana izabafasha urugo rero ntabwo ari ukuvuga ngo jonasi nabonye hano rize saa na rize nabonye jonasi ntabwo bibahagije ugomba kunezezanya mwembi mu buryo bwose kuba kutagomba kugira icyo umubangamira niba umuntu ari uw'imana ukamubangamira ubangamiye imana ntabwo ubangamiye uwo nguwo ubangamiye imana yashatse ko mubana ntabwo kubana kwanyu ari pirihazari ntabwo ari akisida ni uko imana ubwayo yabishatse ntabwo mwari muziranye yirindamo hari igihe umuntu areba undi akumva aramukunze hari n'abavuga ngo ndagukunda ariko rimwe na rimwe ukaba no kumuharana gusa umushobora kuba mukunda nibwo guharana ariko bizagira ngo mukundane yenda nyuma y'imyaka ine itatu umwe amaze kumenya undi neza mushoboye kwihanganirana urwo ni rwo rukundo ntabwo ari urwo abo umukunze no kuvuga ngo ushiri twebwe kera ntabwo avuga ngo ushiri iyo umuntu yavuga ngo ushiri yabona ngo uranshirishije byabaga birimo kubagana ariko umuvuga ngo ushiri ngo umushiri watashye ute wize ute ibyo mwabivugana ariko bitari byabaye n'umuntu uvuga ngo hari uwo bigenza avuga ngo umugabo iyo atashye ugomba kugura bombo ya gati kuko ntakwinjiza ntuzane bombo rwose ntuzazane bombo ya gati ahubwo uzatahane inkoko utahane ikigo cy'amafi mu gitego munezero rero si umuntu we watahana bombo ukavuga ngo hano hize niyo akeneye ni wowe akeneye kuruta bombo ya gati none kuko urwo ari umugambi w'imana murangirwa neza kuko urwa umugambi w'imana mwitegure ko satani azarubana urugo ni umugambi w'imana iyo rutangiye satani ararurwanya mu buryo ubwo aribwo bwose niba nabwo ngo hamwe no gusohora no gusoma ijambo ry'imana imana irakomeza satani akamwara mutangire mufite umurimo wo kururinda cyane kururinda ibyo kururinda abanyamagambo kururinda ikintu cyose cyabateranye kururinda ikintu cyose cyatuma mutanezerana icyo ngicyo mugomba kubyitondera cyane nta mugabo cyangwa umugore usa n'undi nta n'urugo rusa n'urundi jonasi uwakurwawe anelize wakugwaho ntimuzarebe ku ngo z'abaturage ingo z'abaturage
z'abaturage nyine ntuzagerageze kugereranya uwo mwashakanye n'uwashakanye n'uwo muturanye kanarize n'umwana mwiza afite uburere bwiza yavukiye mu rugo rw'abakristo na Jonas kandi nawe ni uko nzi ko ibyo ngibyo bitabagora cyane ariko ntihazagire n'umwe ugerageza kugereranya uwo bashakanye n'uwo baturanye kandi nawe ni ko ndimo kubabwira mwebwe batashye ubukwe ngo wowe yagerageje agashaka kugereranya urugo rwe n'umuturanyi ntabwo ari byiza urwo ni urwawe amabanga ni ayanyu mwembi nta wundi muntu wivanzemo kuko buri rugo rwibanga ryarwo kandi mukagira igihe cyo kuganira kuri buri kibazo kibaye kandi ugakunda uwo mwashakanye kuruta uko wikunda aha ngaha icyo bisobanura no kuvuga ngo gukunda uwo mwashakanye ni ukwikubiraho hari selfish donko hari igihe umuntu yikubira utuntu twe ukumva ari utwe ntiwumve ko mugenzi we badusangiye kumva ko imari ari iyawe kumva ko umushahara ari uwawe kumva ko ubutunzi bwawe ari ubwawe oya ntabwo ari byo ntacyo ugomba kwikubira na gitoya mu kanya muraza kubirahira wambaye guha ibyanjye byose ntabwo rero umuntu agomba kwikubira ngo yirebeho wenyine agomba no kumenya ko afite mugenzi we bari kumwe ibi mugiye gukora murabizi neza nizo mpamvu igihe cyose muza kurahira mumenye ko atari ugusoma gusa ntabwo ari ugusoma harabaza hano bagasoma bakagira ngo ni ugusoma ndetse bamwe bikanabananira utwo dupapuro turi imbere yawe bimeze nk'utwimenyereza ariko mubitekerezaho amagambo muri mu kuvuga ntabwo ibyo umuntu azi gukora neza apfa kubikora uko yishakiye ahubwo abikora afite konsiyanse niba ushaka kubaka urugo rwiza ugomba kwita ku byo imana yavuze ku rugo aho kwita ku byo abantu baruvugaho keretse iyo bihura neza n'ibyo imana yavuze ntimukumve amabwire haba muri ko zubakwa muri ko byera gutya ngo zigara zimeze gutya oya turwanye ntukabe gutyo muri abana twirereye muri abana tuzi mukunda imana ntakagibazo na bene bingane rwose mu mwemere tuvuga uti nshobozwa byose na kirisito nk'imbaraga nshobozwa byose na kirisito uma nk'imbaraga hari igitabo nageze gusoma cyanditswe na Rutayisire avuga ku byo kubaka urugo rwiza kandi ndagira ngo mbisome n'abari aha mwese mubyumve cyangwa mubyibuke ikintu nyirama ngerageze kubabwira ni ikintu cyitwa kuganira mu rugo kuganira mu rugo bashobora kuba barabibaganirije ariko ndagira ngo mwiyereze mwishimanye ngiye kubisoma nta n'ubwo noneho mvuga ku ndi kandi abashakanye muri hano mumaranye igihe cyangwa igihe gito namwe mubyumve gutoranya igihe cyo kuganira ku bibazo ni irindi banga ryo kubaka urugo rwiza mutoranye igihe cyiza gikwiriye cyo kuganira mujye mwirinda kuvuga ku bintu bikomeye bisaba ibyemezo igihe muzi ko mudafite igihe cyo kuganira gihagije mwirinde amasaha ya nijoro iyo muvuye ku kazi munaniwe cyangwa ya mu gitondo iyo mwiruka mujya ku kazi bene ibyo bihe nibwo ibibazo biza nyamara
niyo mpamvu ingo nyinshi zihora n'ibibazo bidakemuka. Mushake igihe buri cyumweru kandi muhurira ahantu mushobora kuvugana mutarogowa n'abantu. Gusohoka muri resitora ntabwo ari uburyo bwiza bwo kuganira ku bibazo by'urugo rwanyu, kuko ntimushobora kuvugana ukuri mwicaye ku karubanda. Ahubwo njye nabagira inama, muzafate umunsi umwe mu cyumweru wo gusenga, gusenga n'umwembi mubone kuvugana akantu ku kandi. Kandi ntabwo ari ngombwa ngo abantu bavugane ibintu bibi gusa, muvugane n'ibyiza. Icyo nashaka kukubwira ko ku kazi byamugoye, ugipfuka mu musenyeri umutware wanjye, ari nariza akakubwira ibyo yiriwemo, ati nanjye hano narushye. Icyo nashaka ukamusengera, icyo gihe ukumva ko ari intege nke ariko atari ibyaha. Gutoranya uburyo bwo gukemura amakimbirane, ibiganiro byubaka niyo sima y'urugo kandi niwo muti uvura amakimbirane mu muryango. Kugira ngo mushobore gukemura amakimbirane, ni ngombwa kubanza kwemera ko amakimbirane ari ikintu gisanzwe mu buzima. Abantu benshi bibeshya ko nta makimbirane yagombye kubaho mu rugo, cyane cyane iyo ari urw'abakristo. Ibyo ni ukwibeshya cyane. Amakimbirane ni kimwe mu bintu biranga imibanire y'abantu. Ndetse n'ubundi umuntu avuga ngo njye maze imyaka runaka mbana n'umugore cyangwa n'umugabo kandi nta na rimwe twari twagize icyo dupfa, ujye umenya ko abeshya. Cyangwa aba mu muryango urimo abantu barenzaho ntibavuge ukuri. Icya mbere, tuza mu rugo turi abantu dufite imitekerereze, imyumvire, imikorere, uburere ndetse n'imibereho bitandukanye. Ibyo byose bituma haboneka amakimbirane mu rugo. Iyo bavuze amakimbirane si ugufatana mu mushati, ahubwo ni ukudahuza. Umwe ashobora kuvuga ikintu undi ntakiyemere, atari uko amwanze cyangwa atari uko ashatse kumwumvira, ariko yumva ki? Yumva atabyumva neza cyangwa yumva bidashyitse. Iyo ntasi umuntu arebera umugore akamugira inama. Kandi n'abandi bize hari aho ushobora kuvuga kugira intege nke ukenera nawe akakugira inama. Amakimbirane rero ni ubwo buryo bw'imitekerereze, ntabwo ari bimwe by'abaturage birimo bafatana mu mashati cyangwa barwana. Oya, ni ukunyuranya ibitekerezo, umwe akumva iki, umwe akumva iki. Hari aho nzi biba bigeze ku gupfa imeza, akameza ko muri salo, umuhungu uko yajyaga agatereka, umugore yaraje arabyamerera, abyamereye noneho akoze indi pozisiyo. Arashaka ati kuki wagakuyeho kandi njye nari nsanzwe ngakora gutyo. Ubwo ibyo ngibyo bigatuma ibibazo. Icyo nasa ari ibyo wapanze hariya, hari ibyo azajya aza gukora iki cyumweru turategura gutya, ikindi tuzategura gutya, nirange hari igihe mufite inzu yanyu azavuga ati turahasi iri iri ngiri n'ibi. Ibyo byose ni ibintu byo kumvikanaho. Ibyo rero hari wagirana n'amakimbirane, ahubwo ni uko ibitekerezo bitari kugenda kimwe, ariko aho byose birashoboka. Aho kwishuka ko mutazahura n'amakimbirane, mubanze mwemere ko amakimbirane atazabura kubaho. Ntazi bana zidakumbanya amahembe. Igihe uzabona amakimbirane aje, uzatekereze ko ari ikintu gisanzwe. Intambwe ya kabiri, musubire muri ya mahame y'ibiganiro byubaka, mutegane amatwi, muvuge ukuri mu rukundo kandi mutarenza, mubane, musesengure ikibazo, nimurangiza mugifatire umwanzuro ubanyuze. Uko niko abantu baba abantu bakuru macuwa mu mibanire y'urugo. Ndacyababwira mwihangane, simbatindira. Hari uburyo bugera kuri bune abantu bitwara bose ugaragaraza gukura mu bitekerezo no mu myitwarire ni bumwe gusa, ariko n'ubundi bushobora kuba igisubizo gito. Ugomba kurwana urugamba kugeza utsinze. Ikintu cyose niko avuga uti iki ni kigomba kumutsinda, niba kwihangana ngomba kwihangana. Muri bene ubu buryo uhagarara ku gitekerezo cyawe ukakirwanira kugeza wemeje uwo mubana ko uri mu kuri, we akaba amakosa. Icyo gihe wihagararaho ukarwana kugeza undi atsinzwe. Icyo gihe umwe ahinduka
umushinjacyaha undi akawushinjwa wafata ijambo ukiregura warangiza nawe nawe ugashinja uburyo bwo gukemura amakimbirane abantu benshi barabukunda ndetse bakabukoresha ariko ntabwo bwubaka murabumvisa ntabwo bwubaka aho ngaho ikigira umumaro si uko utsinda mugenzi wawe nuko mwumvikana mugahuza inama n'umutima mu kubaka icyo ni cyo gikubyara hari abandi rero bahunga amakimbirane hari abandi bantu benshi babona amakimbirane atumutse bagakirwa no kuyahunga hari uburyo bwinshi ibi bishobora kubikora umwe muri ubwo ni ukwicecekera ntugire icyo uvuga ahantu wahunga cyane kwicecekera ntugire icyo uvuga igihe mugenzi wawe akubwiye ikibazo ubundi ni ukwirangaza ugasoma igitabo cyangwa ikinyamakuru ukumva radiyo ukareba televiziyo cyangwa ugahindukira mu gitanda ukareba hirya ukirenzaho ibyo ruswa ubusa umuco wa gikirisita hari n'abandi bumva ibibazo bizamutse agahaguruka akigendera akavuga ngo mbahingiye hanze nucururuka ntagaruka ubu buryo nubwo benshi babukunda murumva mwebwe mwashize kera nabo ntabwo ari bwiza kuko ntibukuraho ikibazo ahubwo baragicumbikira hari abo mupagani bo agufatiraho igihe akavuga ati aho kugira ngo iki kibazo kigume kibeho agafata inzira akajya ku gisenyi hamwe mu babikira akavuga ngo ubwo ngubwo ngafashe batirete kandi ajyanye ikibazo kandi aho wagiraga ikibazo amusizaho akazakigarukana icyo nacyo ntabwo nabwo si bwo buryo ni mu gicucu aho mukirangize kwemera ibice byose aravuga ati aho kugira ngo nzasenye ndemere ibice byose mu buryo bwenda gusa n'ubwa kabiri ariko biratandukanye umwe mu bashakanye afata akamenyero ko kwemera ibyo mugenzi we ashaka byose kabone n'iyo bimubangamiye cyangwa akaba abibona ko atari byiza yabona amakemurane atagiye akabaza ngo ariko ubundi urashaka ko bimera ute uwo bashakanye yamara kuvuga kwifuza kwe undi agahita asubiza ngo aho kugira ngo tujye mu muhanda biba uko ushaka njye ntacyo bimuhaye ibi benshi barabishima cyane cyane iyo bikozwe n'umugore ariko nabyo ntabwo byubaka kuko bibuze umwe mu bashakanye kugira uruhare mu kubaka urugo rwabo kandi iteka agasigarana ingingimira mu mutima kandi cyaba ngaho izindi nama n'ubundi turi kumwe ariko icyo nababwiye igikuru ni ugusenga ni ugufata igihe mugasenga imana mukegera imana mukayibaza igikwiriye gukorwa cyangwa muhaguruke igitabo cy'abefeso ibice bitanu mirongo makumyabiri na kabiri rero ni umugore ugandukira abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu kuko umugabo ari we mutwe w'umugore umugore we nk'uko kirisito ari umutwe w'itorero ari ryo mubiri we ni nawe mukiza wanjye bagabo makumyabiri na gatanu bagabo mukunde abagore banyu nk'uko kirisito yakunze itorero akaryitangira ngo ryeze amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye ryishyuye rifite ubwiza ridafite ikizinga cyangwa umunyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo ubwo rero ryera ridafite inenge mirongo itatu na gatatu ni uku namwe wowe jonasi nande rize umuntu wese akunde umugore we nk'uko yikunda kugira ngo umugore nawe abone uko yubaha umugabo we none
nkuko nawe ubigenje imana yategetse ko ubukwe buba ishingiro ry'imiryango yose ku isi niyo mpamvu ubukwe ari ubwera igihe imana yaremaga iyi si yavuze iti si byiza ko uyu muntu agumya ko wenyine nzamuremera umufasha umukwiriye kandi iti nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina akaba n'umugore wa kanata bombi bakaba umubiri umwe imbere y'imana ishobora byose iz'umutima wawe n'imbere y'itorero ryayo ndakubaza wowe muhawe n'imana Jonas ko wemeye kubana n'uyu Sharamina Anelise ngo akubere umugore mushyingiranwe mu itorero uzabana nawe mu rukundo ukurikije ijambo ry'imana haba mu mubabaro cyangwa umunezero arwaye cyangwa ari muzima mubyaye cyangwa mutabyaye umukire cyangwa mu bukene uzakomeza kumwera umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe muzabana akaramata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero rye ryera niba ubyemera uhabwe ikiganza cyawe cy'iburyo uvuge ikiri ku mutima wawe urabyemera ntabwo mikorofone ivuga ariko yabuze mumpa amashyi fungura mikorofone hasi ye ibaye imbere y'imana ishobora byose iz'umutima wawe n'imbere y'itorero ryayo no kubaza wowe Sharamina Anelise ko wemeye kujyana n'uyu muhawe n'imana Jonas ngo akubere umugabo mushyingiranwe mu itorero uzabana nawe mu rukundo ukurikije ijambo ry'imana haba mu mubabaro cyangwa mu munezero urwaye cyangwa wari muzima umubyaye cyangwa mutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene uzakomeza kumubera umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe muzabana akaramata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu yagarutse kugira ngo itorero rye ryera niba ubyemera ntabwo ikiganza cy'iburyo uvuge ariko ku mutima kansabe Jonas kizana ibintu aho hasi cyangwa ku kameza Jonas yahindukiye aze kwerekana neza uze gusoma witonze ushobora kugira vuba cyangwa ukagira buhoro ntanagira buhoro witonze
akurikije ijambo ry'Imana nzamugandukira muri byose, yaba ari muzima cyangwa arwaye, tubyaye cyangwa tutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu munezero. Sinzifuza abandi bagabo, kandi nzakomeza kumwizerwa nateshutse ku nshingano zanjye. Tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu. Ndahamya ko Kristo yizeye azadushoboza. Amen.